Ndagira ngo witegereze unarebe hano Nana yaravuye kuba yasohokana na Dani. Hano muri kubibona neza ko yari arimo kubisobanurira mama we, arimo kubwira mama we ati twe twagiye kuri date, ati nagiye, ati ukuntu byari bimeze neza. Mama we hano yamubazaga ati se ninde mwari mwajyanye? Aramubwira ati najyanye na Dani, twe twajyanye niwe twe twasohokanye. Maze mama we nawe ati mbese ni Dani mwari mwajyanye? Ati icyampa umukwe nka Dani. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite ko tubona ko mama Lewis atangiye kuba yakwifuza Dani ngo abe yamubera umukwe, kandi tuzi amabi ye? Ese Dani ko tuzi ko adakundana na yikundira Tricia, ibi bintu nabyo uyu mumama wa Lewis nabasha kuba yabyinjiramo bizaba byagenda bite? Twongere twigarukire hano Tricia yahise asohoka afite agahinda kenshi, arasohoka arimo kubaza Dani ibyo yari arimo. Mwabonye ukuntu Tricia yasohotse afite agahinda kenshi cyane, arasohoka atonganya Dani, ngira ngo mwabibonye, arimo kuvuga ati umbwire ngo urankunda nurangiza usohokane n'abandi bakobwa, ati ntugakine n'amarangamutima yanjye. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite guys? Reka nkusabe niba ugeze hano ari ubwa mbere ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Hano rero murabona ko bakomeje bagatongana cyane. Hano Tricia yakomeza agatonganya Dani avuga ati ni gute wasohokana n'undi mukobwa kandi warambwiye ko unkunda? Ahangaha rero igihise kigaragara nuko Tricia nawe ubu ngubu akunda Dani, ahubwo nuko yanze kuba yabimubwira. Hano rero njye ndabona icyiza ari uko yamubwira ko amukunda maze ibintu bikaba byamera neza. Hano rero murabona ko yahise abimubwira, muri kubona ko hano yaragiye no kumusoma. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite? Burya Tricia nawe yakundaga Dani nubwo yari yaranze kubimubwira, ariko murabona ko noneho hano ahise abimubwira, ibintu bibashije kuba byagenda neza. Ese biraza kuba byagenda bite? Nkuko twumvise mama Lewis ari kuvuga ati uwampa umukwe nka Dani, kandi tukaba tuzi ko Dani adakunda Nana akaba yikundira Tricia. Ibi bintu bizaba byagenda bite ko tubona ko bigiye kuzagorana nyuma y'uko mama Lewis amaze kumenya ko Dani adakundana ahubwo yikundira Tricia. Ndabashimiye cyane mwakomeje kubana natwe. Ciao ciao.